Tugiye, nzakugarura hano, maze ya mishinga ndagiye gufite imishinga, ntubizi, ya mishinga yo gucuruza hirya no hino ibitaro. Ariko si undamutse mbyemeye, watinyuka? Si urumva njye ntawe ndi ikiremwa. Uyu muntu atinyuka se? Ihumura wowe, zirigeze nshakira icyo cyumva sha, eh? Tekereza, umugore wawe yamfashije, abandi bose banze no kumpa icumbi, aramfasha, aranzana, arandera, yampaye buri kimwe, yambereye umuntu mwiza. Tekereza asanganye njyewe ndi kumwe n'umugabo we. Ntabwo ibyo bintu wabitekereza byibura bwa rimwe. Ariko nawe urasetse. Uhura n'umugore wawe nishakiye, namutanzeho inkwano zanjye, ntabwo yantegeka. Kandi none anaje, mfite uburyo namujyana hino hino, kumva nkamubeshyabeshya ku buryo atamenya byose. Yangira ute? Namukoye, yarankoye. Areka ngiye mfite ijambo hano mu rugo iwanjye, simbituza, sibyo? Ni ibintu ndikubwira, ya mishinga yawe nyine yindi ukora buri munsi. Umva, nkubwiza ukuri, hehe no kunyera guhomba. Bivuga ubusa, bivuga ubusa. Ntabwo ari ubusa. Nimba wumva ushaka kuba ikigwari nk'abandi bagabo bose kugira ngo ufatirane umugore, ngo kuko ubona nta bundi buryo wabifitemo, tugenda ukora icyo ushaka, ariko umuhereze umwana wanjye. Numva noneho rero ko tuguye ku ngingo nzima, reka n'igihugu iyi mubwire. Ntutekereze ngo kuba narabyaye umwana ngo ni uko nari indaya cyangwa nari ikirara. Sindabivuze, ariko mba nkubwire, Simbi, mubwize ukuri pe, numara kubona umwana wawe uzishima. Kandi ikindi, reka njye mba nkubwire by'ukuri kandi bifatika, biboneye kandi byiza. Shayi Simbi, pfa kuri ibyo ngibyo iby'umugore wanjye, mureke, ibyo ntabwo bikureba. Ahubwo nkemura ikibazo ngifitiye, nanjye mukemura ikibazo nawe ufite. Wivuga amagambo menshi, wisakuza. Nkubwire, urabona cya kigo kintesha umutwe, nacyo ntagihariye kahe kiba cyatorenge hirya, kumva n'ikindi none ntuza ikibazo cy'amafaranga. Amafaranga nzayagwitindira, maze urebe ukuntu ugenda ukaba umwakakaye, iyo nzu bigahinduka hinda neza burundu. Tekereza ko nkeneye amafaranga yawe. Oya, ariko nabyo Ibi ngibi ntabikora kubwo umwana wanjye. Abakenewe. Ariko ntutekereze ko hari urukundo cyangwa ibindi bintu. Oya, murahiye. Ayo mafaranga yawe ntayo nkeneye. Oya we, simbifasha ngo nziza. Nyine caho, genda, tugende. Oya, turajyana, ufata amakuru yakubwira. Genda, ndagusangayo. Yakora nyine, nkubwire nyine, tugende vuba vuba sha, haguruka, igikorwa cyiza sha, haguruka sha, igira hino tugende, ushaka mama tuturi buno gikobwa sha, tugende sha, ngwino tugende sha, ntabwo ndi bukubabaze. Bakunzi b'inzira y'umusaruro, bashuje umurere hose, mumaze kubona ko Isimbi yemeye kuba yaryamana n'uyu mugabo. Ndetse Isimbi avuze ati: "Tugiye kuba twagiye gukora ibyo uri kunsaba, ariko nanjye uri bwaze ko wampa umwana wanjye." Se noneho bigiye kuba byagenda bite, ko benshi murakaye, ndetse benshi bibabaje kubona Isimbi yemeye kuryamana n'uyu mugabo? Ndetse benshi musigaye muvuga ati: "Isimbi, nturyamane n'uyu mugabo." Niko benshi mwagiye mwandika muri comment. Gusa ndagira ngo nawe ujye muri comment, umugire inama y'ikintu yakora, ndetse ubashe kuba wamubwira ikintu agomba kuba yakora, kuko muri kubona ko Isimbi byamucanze, ndetse Isimbi byamurenze, ku buryo Isimbi avuze ati: "Icyo uransaba cyose ndi bwaze kugikora, ariko ubashe kuba wampa umwana wanjye." Se noneho biraza kuba byagenda bite? Nawe amatsiko ni menshi, nawe amatsiko yakurenze. Gusa ngiye kubona kumara amatsiko, kandi ngiye kubona nakubwira ibyabashije kuba byakurikiraho byose. Mugeze aha ngaha bwa mbere, nta kindi kintu usabwa usibye gukanda kuri iyo button yanditseho subscribe hasi, ukajya no muri comment, ukabasha kuba wagira inama cyangwa ijambo ubwira Isimbi muri comment, kugira ngo ibintu birusheho kugenda bigenda neza, kandi ukomeze kugenda tugana, ndetse ukomeze kugenda dusobanukirwa byinshi muri ino filime Inzu y'Umusaruro, dore ko ari benshi mwa mwasigaye amatsiko, ndetse mwa mwasigaye amatsiko bigiye kuba byagenda. Gusa mugiye kubona kwanga ibintu bigiye kuba byajya, ndetse ibyo benshi mumaze igihe kirekire mutegereje, ndetse ibyo benshi mumaze igihe kirekire mwifuza, mugiye kuba mwatangira kubona, kandi mugiye kubona ko ino filime yacu igiye kuba yagira iryoshye cyane. Nyamuneka rero, nta kindi kintu usabwa usibye gukanda kuri subscribe, ubundi ukagira n'ijambo rimwe ubwira Isimbi, niba koko ukunda Isimbi by'ukuri, atari ukubeshya, nimba umukunda koko atari uburyarya. Ndagira ngo ntugende utagiye muri comment. Nyamuneka jya muri comment, ugire inama umugira, kuko ndabizi ko ari benshi yababaje, ndetse ari benshi byateye agahinda kubona Isimbi avuze ati: "Nta kibazo, tujye kuryamana." Ubonye ko benshi byababaje, benshi byabateye agahinda, ndetse benshi mwasigaye. Mwibaza muvuga ati: "Se noneho Isimbi ibintu agiye gukora ni ibiki?" Ko Isimbi adutengushye, ko Isimbi ibintu agiye gukora ko tutabyishimiye. Noneho ibintu Isimbi agiye gukora ni ibiki? Dore ko benshi mwagiye mwandika muri comment muvuga ati: "Isimbi turakubujije, Isimbi wibikora, Isimbi bireke, Isimbi jya mu buyobozi." Ndagira ngo nawe rero ujye muri comment umugire inama y'ikintu yakora. Ese noneho bigiye kuba byagera bite? Kandi mumajije kubona ko na mama Iribagiza nawe ari mu mazi, ndetse mama Iribagiza nawe amajije kuba yanywa uburozi, amajije kuba yanywa icyayi kiri mu burozi. Kandi mwabonye ko Fabiola ndetse n'uriya mugore nawe bamaje gushyira uburozi muri iki cyayi mama Iribagiza ari kumwe. Se no mama Iribagiza bigiye kuba byagenda bite? Ko navuga ko mama Iribagiza agiye kuba yagwara, kandi murabizi neza yuko ahangaha bita Iribagiza yaramaze igihe kirekire avuga ati: "Ahangaha uri kwa Rugemwa, ntago ntuje kuba uri kwa Rugemwa, ntago bimpa amahoro, kuko kwa Rugemwa ndabizi ko ari abagome, ndetse iyo niteye mu bana kwivugana." Rero ngira ngo abonye ko bamaje no kuba bamuha uburozi, ndetse amaje no kuba yabunywa. Ese biraza kuba byagenda gute? Bibwaze kuba bwamugwa amahoro, biraba ibyuya ntibiba amaraso. Benshi mufite amatsiko, ndetse benshi mufite n'ubwo bamuvuga ati: "Mama Iribagiza ntapfe, mama Iribagiza ntapfe," kuko ndabizi ko mama Iribagiza aramutse apfuye benshi mwagira agahinda, benshi byababaza, ndetse benshi bamwe mwazavuga ati: "Ntabwo tuzongera kwireba," kuko ndabizi ko benshi mukunda mama Iribagiza cyane. Kandi murabizi neza ko noneho Iribagiza nimba yakwiyahura, nimba Iribagiza yabigenza gute, murabizi ko Iribagiza asigaye akunda mama we cyane, kuko yakundaga Cyusa, Cyusa ntakimukunda. Ubu ngubu navuga ko urukundo yakundaga Cyusa rwose yarufashe akaruteranya ku rwo yakundaga mama we, rwihita bibyara urukundo rudasanzwe. Niyo mpamvu ubona ko Iribagiza adatuje, niyo mpamvu ubona ko Iribagiza akomeje kuvuga ati: "Mwashatse uburyo mukura mama wanjye hariya." Gusa wabonye ko Kamade na Emile nabo bavuze ati: "Ahangaha kwa Rugingo ugomba kuhava, kuko kwa Rugingo bashobora kuba bakugirira nabi." Se noneho bigiye kuba byagira bite? Kanga ibintu bigiye kuba byajya kino filime yacu igiye kuba yagira iryoshye cyane. Mbere yuko dukomeza, ndagira ngo manze nkwereke agafilime keza cyane, agafilime kari gucira, ndetse n'agafilime kagiye gakundwa na benshi. Ndagira ngo nawe umanze urebe ino trailer, dore ko kubayibonye imbere ari filime nziza cyane. One Official ni banger after banger. Twabazaniye filimi y'akataraboneka mu Rwanda, Iyo Mbimenya series. Wani ni umukobwa mukuru w'umuryango ariko ukennye, abayeho na mama we na murumuna we gusa. Ubuzima ni indorerwamo. Ariko Sheila. Ubuzima buragoye, amashuri ni nk'inzozi kubera ubushobozi. Ese navukiye? Wani afashe icyemezo cyo gushaka akazi mu mujyi kugira ngo murumuna we yige. Gusa icyo atamenye nibwo urugamba rutangiye, ko ageze mu rugo rushya agahura na Moni, umukobwa w'imyitwarire mibi gusa, nta kindi amukorera usibye kumutoteza. TikTok imaze gutwara abantu n'uruhande. Isoni. Mama, wino wagiye ihangane, byige buri munsi nyine. Nawe igisubizo. Umpa amahoro. Ubona igisirikare. Umva, toka. Hashize igihe wanahuye n'umukunzi we wa kera, ariko Moni nawe aramukunda. Ubu ni haba hagiye gushya. Nimba niyo minzani yawe wirirwa undatira ibintu byawe undatira, nzumva n'akadomo kamwe hari uwo wabibwiye muri uru rugo. Nubwo yaza nakubwire, nubwo yaza akitwara gute, ibyo yakora byose buriya. Wani ubu ahanganye n'ibigeragezo byose: urukundo, ubukene ndetse n'ubuzima. Ibintu uko bikomeje kuba danger, Wani azatsinda ibigeragezo byose, urukundo rwa kera ruzagaruka, Moni azatsinda, Wani aragenda. Ariko se bizarangira gute? N'undi wahandi. Kurikirana filimi Iyo Mbimenya kuri Wani Official, kuri subscribe itazagucika, cyangwa muri comment ya mbere twayipinze. Gayi nguko, ngira ngo nawe urabibonye yuko ari agafilime keza cyane. Ngira ngo nawe urabibonye yuko ari agafilime akagiye gutangira guca ibintu mu minsi mike cyane, dore ko benshi bayibonye batangiye kugenda bayirahira cyane. Nawe ndagira ngo unyarukireho ubashe kuba wakwihera ijisho, nurangiza ukane kuri subscribe kugira ngo ibintu birusheho kugenda bigenda neza, kandi ujye ubona notification buri video yose bashyizeho. Kandi dukomeze kugenda tuganira, ndetse dukomeze kugenda dusobanukirwa neza ahangaha kuri ino filime Inzira y'Umusaraba, ndetse mbabwira udushya ndetse n'ibyaranze ino filime ubwo yari iri gukinwa. Dore ko benshi mujya mwibaza muvuga ati: "Ese ino filime yari gukinwa bimeze gute? Ese ni utuhe dushya cyangwa udukoryo tubera muri ino filime yari gukinwa? Ese iyo muri kuyikina ntabwo mujya mutera ibintu by'amasitori ngo museke usange scène irapfuye?" Ibi byose ndetse n'ibindi byinshi bibaza, ndetse n'ukuntu bigiye kuba byagenda, ndetse n'ibigiye kuba byakurikiraho byose, ndetse n'uburyo mama Iribagiza abashije kuba yarokoka buriya burozi, byose ngiye kuba nakubwira. Kandi igiye kuba nakomera nkubwire yuko dogiteri nawe agiye kongera kugira akazi gakomeye cyane, ndetse dogiteri nawe agiye kongera guhiga. umuti wo kugira ngo avure mama Iribagiza. Ese no mama Iribagiza azabasha kuba yarokoka buno burozi? Noneho ka ahangaha ibintu bigiye kuba byakomera, noneho kanga ibintu bigiye kuba byagura, noneho kino filime yacu ibintu bigiye kuba byabiramo noneho ari agahomamunwa, ndetse benshi mugiye kubona ko igiye kuba yakwerekera iryoshye cyane. Ndetse na Rugemwa nawe navuga ko Rugemwa nawe ibyo bigiye kuba byarangira, kandi Rugemwa agiye kuba yatangira gukorwaho iperereza, ndetse navuga ko ibya Rugemwa nabyo biri kugenda bigera aho bigiye kuba byarangira. Mwakomeje kubona ko Rugemwa nawe ubwoba bwamwishe, ubwoba bwamurenze, Rugemwa byamucanze, Rugemwa byamurenze, Rugemwa yabuze icyo akora. Ndetse muri kubona ko Rugemwa yavuze ati: "Ngiye kuba nanjye nagerageza manze mwivugane mbere yuko amyivugana." Ushobora kwibaza ngo ninde yavuze ati ngiye kumwivugana? Ni Are yavuze ati: "Are ngomba kuba namwica mbere yuko anyica, kuko uriya muhungu nta mikino afite, kandi amafaranga yo kuyabona ni ibintu bigoye cyane." Kandi n'umwana na Anita nawe yamajije kuba yagenda, kuko yari kumuha Anita, none Anita ntawe uhari. Rero ahangaha wahise ubona ko Rugemwa yahise abitekereza, akavuga ati: "Ikintu gikurikiraho, namajije kubona ko Eminence na Kamarade kuhangara bitoroshye, namajije kubona ko Kamarade na Emile kujya kubakuraho Anita ari ibintu bidashoboka cyane, yuko navuga ko Kamarade na Emile bamajije gukanga Rugemwa cyane cyane yuko Rugemwa akimara kubona ko Emile afite imbunda, yahise abona ko ibyo batekerezaga byose byo kugira ngo batake Emile ubundi bamwake Anita, yahise abona ko bitagikunda. Ahita atangira gutekereza, aravuga ati: "Ibintu rero bigiye kuba byahindura isura, noneho umuntu basigaye bahanganye cyane navuga ko ari Are." Ngira ngo ubona ko nawe Rugemwa byahise bimutera ubwoba, akavuga, agahita atangira gutekereza ati: "Ngomba kumwivugana mbere yuko anyivugana, ngomba kumumanza mbere yuko amanza." Ese noneho bigiye kuba byagenda bite? Intambara igiye kuvuga hagati ya Rugemwa ndetse na Are biraza kuba byagenda bite? Noneho ko ahangaha ibintu bigiye kuri iyo, noneho ko ibintu bigiye kuba byagira biryoshye cyane, kandi ibyo mwari mutegereje muri benshi, ibyo mufitiye amatsiko muri benshi, ko mugiye gutangira kubona noneho muri bwaze kuba mwagiye ko ibintu bigiye kuba byaryoha. Rero ko ahangaha mugiye kubona ko ibintu bigiye kuba byagaragaramo ari ibintu bidasanzwe, ndetse benshi muri bwaze kuba mwabyishimira cyane. Noneho biraza kuba byagenda bite? Mumaze no kubona ko ahangaha ibintu bitoroshye, mwamaze no kubona ko Kamarade ndetse na Emile bari kubaza uyu mugore ngo ni Rusi, bamubaza ati: "Ese Rugemwa yaguvumbuye gute? Byagenze gute kugira ngo akuvumbure?" Ngira wabonye ko Rusi yatangiye kubasobanurira kimwe cyose, ndetse akababwira ukuntu byagenze, ndetse akababwira n'uburyo bamuvumbuyemo. Ngahita ubona ko Kamarade byamuteye umujinya, ndetse bikamutera agahinda uburyo bakubise umugore we. Ndetse ngira ngo ko umugore yavuze ati: "Ubu bita Fabiola ni umugome, Fabiola ni umugome mubi cyane, Fabiola yankubise inkonja, nkubita inguma, angirira nabi cyane." Agira ngo ko umuntu w'umugore wa Kamarade ngo ni Rusi nawe agahinda kari kamurenze, ndetse yashimye Kamarade nemera, akababwira ati: "Mwarakoze kuba mwarantabaye, hari ahantu bari bagiye kuba banyica." Ese noneho bigiye kuba byagenda bite? Kanga ibintu bigiye kuba byajya mu baje no kubona ko Isimbi nawe yamajije kwemera kuryamana n'uyu mugabo, ndetse Isimbi avuze ati: "Njye nta kibazo, turaza kuba twaryamana, ariko ubashe kuwama umwana wanjye." Ese noneho biraza kuba byagenda bite? Isimbi ari bwaze kuba yabona umwana? Dore kuri benshi mwagiye mutanga ibitekerezo byinshi, muvuga ati: "Isimbi, ibintu ugiye gukora ni ibiki? Isimbi, ibintu ugiye gukora wabiretse? Ko Isimbi, ibintu ugiye gukora tutabyishimiye, ko Isimbi tukubujije, ibintu ugiye gukora wabiretse." Ndabizi ko ari benshi mwabyanditse, ndetse ari benshi mwe mufite agahinda, ndetse ari benshi mwe muri kubaza muvuga ati: "Noneho Isimbi, ibintu agiye kudukorera ni ibiki?" Akeneye ko mbizi ko ari benshi mukunda Isimbi, ndetse mukunda uburyo Isimbi yari atangiye kwitwara, ndetse n'imyitwarire ya Isimbi yari itangiye kugenda ibashimisha, ndetse n'uburyo Isimbi yahindutse. Murabizi ko ari benshi mwari muri kugenda mubikunda cyane ko Isimbi mwabonye ko Isimbi yahindutse, ndetse Isimbi atakimeze nka mbere, ndetse ibintu by'imiteto byashize kuri Isimbi. Ngira ngo benshi murabizi, ari mwabonye ko ahangaha ubita Isimbi yavuze ati: "Anjye nemeye kuba naryamana nawe, ariko ubashe kuba wampa umwana wanjye," cyane yuko irangiye mubonye yuko bagiye kuba bakwinjira mu nzu. Ese biraza kuba byagenda bite? Isimbi agiye ari bwaze kwemera kuryamana n'uyu mugabo, cyangwa Isimbi arimo arashaka uburyo amufatisha cyangwa akamuteza nk'abayobozi? Byinshi ufitiye amatsiko, ndetse n'ibindi byose uri kugenda wibaza, ndetse n'amatsiko wasigaranye yose, ndabizi ko mu kanya agiye kuba yashira, dore ko igiye kuba yasohoka ibintu bimeze neza, ndetse aribyo benshi mutegereje, mufite amatsiko, mugiye gutangira kubona ko bigiye gutangira kugaragaramo. Rero nyaboneka, nta kindi kintu usabwa usibye kunkandira kuri iyo buto yanditseho subscribe, ubundi ukajya no muri comment ukabasha kuba waduha igitekerezo, ko ibitekerezo byanyu ni inkunga ikomeye cyane, kandi ibitekerezo byanyu biradufasha cyane mu gutegura ino filime. Nyamuneka rero gira ngo nawe ujye muri comment ushyiremo igitekerezo cyawe cy'ikintu ubona kikwiye kongerwamo, cyangwa ibintu ubona bitagenda neza. Ushobora kujya muri comment ukatubwira ati: "Ngiye mbona mwakongeramo ibi cyangwa mugakuramo ibi," kugira ngo dukomeze kugira tugaretse, dukomeze kugenda turebera hamwe ibintu bigiye kuba byakurikira muri ino filime Inzira. Musanga mumaze no kubona ko ahangaha ubita Iribagiza nawe yatangiye kubona yuko ibintu bitoroshye, yatangiye kubona yuko mama we nawe ari mu bibazo. Ngira ngo ubonye ko ahangaha ubita Iribagiza yari kubwira Akanyana ati: "Ndashaka kugira ngo mama wanjye ave hari hano, kuko Rugemwa ndabizi ko nta keza, kandi ndabizi ko Rugemwa ari umugome, ndetse hari ahantu kuba mama wanjye hari ntago bimpa umutuzo, mba numva ntatuje, mba numva hari ikintu ndi kubura mu buzima bwanjye." Se noneho bigiye kuba byagenda ndetse ko mwamaje no kubona ko mama Iribagiza nawe yamaze kuba yanywa uburozi, ndetse iki cyayi yanyweye navuga ko kirimo uburozi bukomeye cyane. Ngira ngo ko uno mugore yavuze ati: "Mama Iribagiza agomba kuba yapfa, tugomba kuba twamwica, kandi mfite technique twakoresha ubundi tukamwica." Ese noneho bigiye kuba Byagenda bite kanga ibintu bigiye kuba byaba noneho ko ari ibintu bidasanzwe, ko mugiye kubona kino filime yacu igiye kuba yagera iryoshye cyane. Se noneho mama Iribagiza ari bwaze kuba yapfa n'amatsiko ni menshi, cyangwa mama Iribagiza ari bwaze kuba yaburuka cyane yuko ndavuga ko nababwiye ko dogiteri agiye kuba yagira akazi gakomeye cyane. Ushobora kwibaza ngo ako kazi ni akahe? Dogiteri agiye kongera gukenerwa cyane muri ino filime, ndetse benshi mugiye gutangira kwifuza ko dogiteri yazanira mama Iribagiza umuti. Ngira ngo murabizi yuko na musaza Iribagiza nawe yigeze guhabwa uburozi, ndetse navuga ko uburozi yahawe bumeze nk'ubu ngubu, navuga ko bumeze nk'ubu ngubu bahaye mama Iribagiza, cyane yuko uburozi umuntu wabutangaga n'ubundi ari uyu mugore, n'ubundi ari we wabuzanaga akabuha Fabiola. Navuga ko rero uyu mugore ari we umuhaye uburozi mama Iribagiza. Urumva ko rero niba mama Iribagiza abashije kuba yanywa buno burozi, nawe mugiye kubona ko agiye kuba yagwara nk'uko musaza wa Iribagiza yigeze kuba yagwara. Urumva ko ikintu kigomba kuba cyamukiza ari wa muti bigeze guha musaza wa Iribagiza, ari wo ugomba kuba yanywa kugira ngo abashe kuba yakira ndetse abashe kuba yarokoka buno burozi. Se na mama Iribagiza ntabwo amenye yuko ari ahangaha Fabiola ari we wamuroze, ndetse Fabiola ari we wapanze ibi byose kugira ngo amwivugane. Noneho biraza kuba byagenda bitekanga ibintu bigiye kuba byaba noneho ko ari agahomamunwa. Noneho mugiye kubona ko ino filime yacu igiye kuba yaryoha, ndetse intambara igiye gutangira kubera ari intambara idasanzwe. Se noneho biraza kuba byagenda bite musaza wa Iribagiza namara kumva ko mama we yarozwe? Noneho kuri bwaze kubona intambara rurangirwa musaza wa Iribagiza ari bwaze kuba yateza, noneho biraza kuba byagenda bite? Nababwiye ati noneho ibintu bigiye kuberamo ni ibintu bidasanzwe, kandi ino filime yacu igiye kuba yaryoshye cyane, ndetse ibyo benshi mufitiye amatsiko mugiye kubona ko bigiye gutangira kugaragaramo. Babwira yuko ahangaha ibintu bigiye kuba byaba uburyohe gusa, ndetse ibyo benshi mufitiye amatsiko ndagira ngo mwitegure muvuga ati noneho ibintu bigiye kuryoha. Noneho Rugemwa akagiye kumubona, noneho Rugemwa agiye kuba yajyanwa muri gereza. Se uri ku bwawe uri kumva Rugemwa akwiye kuba yakatirwa imyaka ingore? Ibintu byose Rugemwa yagiye akora, ibidega byose bya Rugemwa, amakosa yose ya Rugemwa, ubugome bwose bwa Rugemwa, ndagira nkubaza akabazo, nkubaza ati ese uri kumva Rugemwa akwiye kuba yakatirwa imyaka ingahe muri gereza? Urumva Rugemwa ari ikihe gihano akwiye? Cyangwa uri kumva nawe Rugemwa akwiye kuba yapfa nk'uko ahangaha mama Iribagiza yavuze ati Rugemwa nta kindi gihano ukwiye, Rugemwa uri umugome, Rugemwa uri umwicanyi, Rugemwa nta keza kawe, Rugemwa uri inyamaswa mbi cyane, ugomba kuba wapfa, ntukwiye kujyanwa muri gereza. Ngira ngo ubonye ko ahangaha na Kamarade ndetse nabo bifuje bavuga ati Rugemwa tugomba kumwica, ndetse Rugemwa ntakwiye kuba yajyanwa muri gereza ngo ajye kurya imisoro ndetse ngo ajye kurya impungure, ahubwo Rugemwa akwiye kuba yapfa, ntabwo akwiye kujyanwa muri gereza, kuko Rugemwa ni umugome, Rugemwa ni inyamaswa mbi cyane, kuko umuntu ujyanwe muri gereza buriya iteka n'ubundi biba bizarangira afunguwe, batamukatiye urwa burundu birangira afunguwe. Kandi sindi ready yuko Rugemwa ashobora gukatirwa urwa burundu, cyane yuko ibimenyetso bimushinja ari hafi ya ntabyo, ibimenyetso bimushinja ari bikeya cyane, cyane ko bajya bavuga ati nta foto nta cyabaye. Se noneho bigiye kuba byagenda bitekanga ibintu bigiye kuba byaryoha, ko ino filime yacu igiye kuba yagiye iryoshye cyane, dore ko ahangaha mugiye kubona ko ibintu bigiye kuba byagaragaramo ari ibintu bidasanzwe, cyane ko navuga ko ahangaha uwo bita Isimbi nubwo yemeye kuba yaryamana n'uyu mugabo, abantu mufite ikibazo, abantu mufite ubwo muvuga ati Isimbi ibintu bikora bireke, ndagira mbabwire ko Isimbi bitari bwaze gukunda yuko waryamana n'uyu mugabo, cyane yuko ikintu kigiye kuba cyaba benshi muri bwaze kuba mwakibona. Singiye kukibabwira kuko muraza kuba mwabyibona, ahubwo icyo musabwa ni ikintu kimwe, ni ukuguma gucunga cyane kugira ngo nisohoke yisohoka buriya filime igisohoka mukajya muri comment mukamwandika mwandika bati mbaye uwa mbere, mbaye uwa mbere, mumpe like. Biriya bintu bidutera imbaraga cyane, bigatuma tubona yuko mudukunda, bigatuma tubona yuko muba mubikeneye cyane, ku buryo ku bantu mukomeza gusaba muvuga ati mwazongeye iminota byibuze mukayigira iminota myinshi, mpita mbona yuko ari ibintu byiza cyane, ndetse nkahita ntangira gutekereza yuko ngomba kuba nakongera iminota nkayigira iminota myinshi. Ndetse mwatangiye no kubona ko iminota twatangiye kugenda tuyongera, ndetse iminota yari 22, 23, 22, 25 gusa, mwabonye ko iminota yiyongereye ikagera ku minota 34, 35, 37. Mwabonye ko ibintu byongeye kugenda neza, ndetse benshi mwifuzaga ko twongera iminota, mwamajije kubona ko iminota twamajije kuyongera. Niyo mpamvu mbabwira ati ku bantu mufite igitekerezo, inyunganizi cyangwa ibintu mubona bitagenda neza, wenda mukavuga ati ino filime tubona mukwiye kongeramo iki cyangwa mukwiye gukuramo iki, mushobora kujya muri comment mukatubwira uko mubyumva. Rega nicyo kintu comment ibereyeho. Comment ibaho kugira ngo mutange ibitekerezo byanyu, mutubwire uko mubyumva, mutubwire uko mubona ibintu. Nyaboneka rero ntawe ntugende utagize ikintu wandika muri comment. Udafite igitekerezo ushobora kujya muri comment ugakubitamo ama emoji y'umutima, kuko ndabizi yuko yaba ari mashini uri kureberaho, yaba ari telefone uri kureberaho, ukaba uri kurebera ino video kuri YouTube ariho uri kuyirebera, ntabwo byashoboka yuko ubura ikintu ushira muri comment. Ushobora kubura ikintu ushyira muri comment, ukajya muri comment ugakubita ugashyiramo ama emoji y'amashyi kugira ngo twereke ko nawe waduhaye amashyi, kuko ibintu biraryoshye, ibintu bikomeje kugenda biryoha. Ndetse kuri benshi mwakazi subscribe kuri ino channel, mbabwira ati ndabakunda cyane kandi boza ku mutima. Niyo mpamvu buri munsi navuze ati ukuntu bizajya bigenda, ino filime izajya isohoka nanjye nze mbabwire ukuntu bigiye kugenda, mbabwire ibigiye kuba byakurikiraho, kuko buriya ngo amatsiko ni mabi cyane. Nyamuneka amatsiko ashobora kuba yakwica. Ushobora kuba wenda wavuga ibintu by'amatsiko, ariko amatsiko yakwica. Amatsiko tuba muba mufite si amatsiko mabi, si amatsiko agambiriye ikintu kibi, ahubwo ni amatsiko aba agambiriye kumenya ati bigiye kugenda gute. Niyo mpamvu nanjye navuze ati muri ubwo rwego, kugira ngo mbashe kuba namamara amatsiko, wenda mutazapfa ino filime ikabura abantu bayireba, kuko benshi mwishwe n'amatsiko. Navuze ati rero kamfungura agacano nk'umuntu uba uri kureba ibintu byose biri kuba, nk'umuntu ino filime ikinwa ndi kubireba sound man. Urumva, nk'umuntu ufata sound y'ino filime, ibintu byose biba byabaye mba nagiye mbibona, ukuntu ibintu bigiye kugenda mba nagiye mbibona. Nanjye navuze ati rero ku bantu mwakazi subscribe bakanyereka urukundo rwanyu, ubu bantu mugenda mubwira ati bizagenda gute, ku bantu muvuga ati mufite amatsiko, waza ubundi nkashinga agacano nkababwira ukuntu bigiye kugenda, si byaba ari ibintu byiza. Muri urwo rwego rero nagiye mbona urukundo rwanyu, ngenda mbona yuko munkunda, ngenda mbona mukanda subscribe, na n'ubu ndacyashimira abantu muri kuyikanda. Niba utari wayikanda rero, menya yuko ibintu nta hantu uragera, kuko uracyari inyuma cyane. Niba ukunda ino filime z'umusaraba ukatari wakanda subscribe, ubwo urumva uri kwerekeza hehe? Nyabuneka, ntabwo uyikunda, ahubwo wowe uri indyarya, uri indyarya, uraturyarya, ntabwo uyikunda. Kuba uyikunda ni kimwe, ariko kuba wakanda subscribe kugira ngo ujye umenya ibigiye kuba byakurikiraho. Ndetse nababwiye ko mu minsi mike ngiye kuba nabakorera agashya, papa, ngiye kuba nabakorera agashya, bro, ngiye kuba nabakorera agashya, ndetse mbatungure cyane, mbageze kuri set, mbageze hano filime ziri umusaraba ibera. Ushobora kubaza ati ese ino filime ziri umusaraba ibera hehe, ikinirwa hehe, ikinirwa mu kahe gace? Ikinirwa mu mujyi wa Kigali, ahantu bita Norvege. Niyo mpamvu mu minsi mike cyane ngiye kuba naberekezaho, ubundi tukareba ukuntu biba byifashe, ndetse tukagira n'abakinnyi bamwe tuganiriza. Ku bantu muhora mwibaza muvuga ati ese abakinnyi bakina filime ziri umusaraba ko bakina bangana, bamwe Rugema yangana na Are, sorry, Rugema yangana na Emile, ubundi biba bimeze gute iyo bashoje gukina inyuma ya kamera? Mbega tuhita bavuga inyuma y'amarido, inyuma y'amarido biba bimeze gute? Ibi bimwe nk'ibyo byinshi, ndetse n'ibyo ukomeza kugenda yibaza cyane, ndetse anabishi munyandikira mubwira ati ese wazatweretse ukuntu ino filime zirimo saa ikinwa, uko itegurwa, ese intego yayo ni iyihe, ko tubona iri gutinda cyane, intego yayo ni iyihe? Ibindi ibyinshi cyane mumbaza, ndababwira mbabwire ko mu minsi mike mu cyumweru kigiye kuza, ku muntu wa kane subscribe niwe muntu uzabona iyo video, kuko ku muntu mwayikanze nzabikora ku buryo buri muntu wese wa kane subscribe agomba kuzabona iyo video. Ndetse utari wayikanda nawe gerageza uyikande kugira ngo umunsi iyo video yasohotse uzabashe kuba wayibona, ndetse uzakomeze kugenda uryoherwa neza gatanu ku kandi. Twikomereje, amajije kubona ko ahangaha ibintu turetse, amajije kubona ko uwo bita Rugemwe nawe afashe umwanzuro wo kuba yahangana na Ari. Ese noneho iyi ntambara igiye kuba hagati ya Ari ndetse na Rugemwa iraza kuba yagenda gute? Navuga ko ari intambara igiye guhanganisha abagome babiri ndetse abantu bafite imitima y'umukara. Ngira ngo murabizi, Ari ndetse na Rugemwa ari intambara yabo. Noneho ikintu kizayikiza iza imeze nk'intambara y'Uburusiya na Ukraine. Urumva ko noneho ibintu bigiye kuba ari ibintu bidasanzwe cyane, yuko navuga ko Rugemwa nubwo yiyemeje guhangana na Ari, agiye guhangana n'amaboko amurusha imbaraga. Buriya barabizi ko umuntu iyo akurusha amafaranga abakurusha byose, abakurusha imbaraga, abakurusha igikundiro. Rero Rugemwa kuba agiye guhangana na Are, aramurusha amafaranga, amurusha murabizi ko umwicanyi wa Rugemwa Haka ndetse na Shidani, navuga ko Haka asigaye akorera Are kuko arafite amafaranga. Rero babwira ko ibintu bigiye kuba byagaragaramo ari ibintu bidasanzwe, ndetse filime yacu igiye kuba yagira iryoshye cyane. Ababwira ko mbakunda cyane kandi boza ku mutima ku bantu mwakaze subscribe, mbabwira ko mbakunda cyane kandi ndabasize mbabwira ati ciao ciao.